Mwambia tuseza ni mbo uko mituwai. Aliko natu wafano kwa tunibria kwa kitu wa yenyesa. Muziko majipa kome ya jina wafana wakwana. Kwa kesa kome. Kitu wa yenyesa na mbo. Na mbo kwa Naba siku siwa kini wangira nye, mituwa ineza na huo. Mbukuri, mtini atuwa ineza nesi. Usa mpandiri, guwa mpandiri kanyo nwaiwa nye na kuruga kwa atu. Mbukuza mbukati, mbukuri nye, mbukuri nye, mbukuri nye, mbukuri futu. Mbukuri, mbukuri nye, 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 Niko tuzambira ko ndafite kwandugaje n'ubaga. None rero nguko bandite n'ajya kugarukaho ko twazaza mu Ruhengeri muri match rutu twakiteguye mu tubwire tariki twabikanaho tuzishimira nyine kuza kuvuga namwe nanone mubikino y'ubuvandi yenda waza santugeriza ibuka bamugani yenda muri fursi tubatsinda ugasinzi tubatsindwa ariko tuzaza twiteguye kandi tuzaba tubishimira ndakeka ko iyi mikino nk'iyi ihuza amadiyosezi ni byiza ndaya Aye wacu barubavu yageze barimuze n'abapadisi yuko n'abasi n'abapadisi nyamfebwa ni pati mukuru wa yeye wa yeye ati ni nagurisa ni nagurisa rwose nagurisa ni byiza nani koko nabyo yamushimishije ndetse n'uwamusanze nawe niko namushimira kubera usugiye bise yarayibwiye ati Kwa shura kuzatua hikisa. Kwa kwa zani. Na ya umusanze naza uwacha darari. Tuzi sikura kuti. Kwa kwa kuchimwe mwagisi me. Mbeno mwagisi me. Mbeno mwagisi ya. Mwagisi kwa mishura kwa kwa na ya umusanze ya zasa. Azara istandi ba ina. Mbeno kwa jenze kuko. Kwa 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 ni mwana ama. Kwa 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 nama ni kika mesa na mga ni mga msa mze ajezi. Kwa tina inashi, kwa nga nga inashi. Kwa nere uko, kwa kiloziba kina u, kwa eto dunia kabaraga, kwa tuli ishi mo. Na bujo kwa msa ni bise na mga ni kimi tu kiza, kwa fatanye, kwa mo. Kwa nga nga mo, kwa tuwa mga isha kakuni, kwa kiona u. Kwa za sabi na nakare kamu sabi kwa tunia kwa mo. Padiri yabyo kubaturusha ntabwo ntabwo ari iyo ugeze aho utuma gusaba kurusha na siporo baraturusha bashobora kuba twateye ibisari byiza numva nshaka gushimira n'abihayimana naje kugeje amakipe ya diyosezi ya Ruhengeri turabashimiye cyane kuri buri mwana natwe nituza mu Ruhengeri tuzakora kuri bashiki bacu natwe natwe bazaza baduherekeje nabyo umubano mwiza biba bigaragaza ndakeka ko kandi iyi mikino mbona umusenyeri ugarukaho iradufasha uretse ubwo bubanyi ibyo tuvuga ariko no kugira igihe tukidagadura tukaruhuka mu mutwe tukananura imitsi bakishoboye ni ikintu cyiza Mukeseze yacu tumaze gufata akamenyero ko iyo turi muri pesitori y'umuntu nani wati tumaze iminsi nk'ine turi mu nama kubera nyababyembe ariko tugeramo apure medine duhura tugakora siporo zone pastorali ya Gisenyi gabana zone pastorali ya Kibuye kandi ubona ni ibishyaka bikomeye cyane Kwa mwavano mwa chini mwuzu, mwa tanyere ye, mwa chini ya
prince de Dieu quand elle m'a dit et tu as osé ça au bout ça va me battre ou tu veux une fois et oui il t'a pas mal pour toi et après c'est moi qui vais mon co riche tout à dire mon co le fait de dire mais il y a un cas et mon co par exemple il ne fâche pas pas dire donc il y a un cas où pas et on peut pas tout vite on va lui dire qu'il s'agit et on a pas Christ soit fou il y a un jour pas kani wana na hali wana mbuka na wati na wani kuko wila patiri fumele wa kinyana peka ya wikuli kiyoso kwa mkitoko kia kwanza mishia kinyana peka kwa wana mbisa wa zari wakilishi na wani kwa wana patiri wa imengeli na kito tuwa nyeneza kani kishima jilango wana patiri wa nyondo mrabizi tufite mungeda